Ko yambwiye ngo ni ku muhanda, ni uyu, ni uri aho hepfo. Ariko se ko yambwiye ngo ni muri Bisambo, nkaba mbona hari amataje, kandi nkaba nzi ko iwacu Ibisambo haba harimo inka? Ariko se mbega Kigali, ariko ni muri Kigali, mbega Kigali, mbega Kigali! Ariko wamuhamagara, ariko se ubu mwana we, nimero composé, mwana we, oya we. Sorry yo, sorry yo. Ye baba we, ariko se ye. She what? Nimero composé, oya, ntibishoboka. Ubu mvuye i Rusizi ngera Nyabugogo, turi kuvugana na Nyabugogo rero bari barenze bahangongera, none ngeze muri Bisambu nsanga ntayiriho koko. Oya we, ngo nsanze ntayiriho, ariko se ubu kuri MTN ntibambeshye, noneho mu rugo baranyica. No. Nta muntu azi ahantu nagiye, ariko ubu nje mu mujyi ari umukobwa anzanye. Tẹ irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run. Gusa yambwiye ko n'itike nsubiza ari buyime. Ubu se niyanga kuyifata biragenda ute? Nako ntayiriho, ntabwo ari ukwanga kuyifata. Mwana we, ubu se koko ndabigira ko yambwiye ko ari muri Bisambu, ariko se ko mbona amataje koko ari agende nere guhagarara ahantu ntazi n'amasaha ari gukura. Ayé mi, tèmi bá mi. Yapfiriye muri Kigali we! Ariko ikimbabaje cyane n'itike nsubizayo ntayo mfite. Icya kabiri, na mukuru wanjye Sorry yo, sorry yo. namuhishe ahantu ngiye. Ubu ntabwo nakibeshya ngo umuhamagare. Ubu sinzi uburyo nabigenza hano muri Kigali. Ariko ndabona umuntu ari gutunguka hariya hirya, wagenda nkamubaza. Ariko se ko numvise ngo muri Kigali ngo hari abagome, nasanga nawe angiriye nabi? Mbega. Photo. Umva se mwana, umva se mwana, umva se mwana, umva nkubaze, umva nkubaze mwana, umva nkubaze. Umuntu uba wagigiye mu masogisi. Mbabarira nkubaze, mbabarira nkubaze. Amafaranga man, urashaka kumbaza kubusa? Amafaranga y'iki? Mbaza nyine mo amafaranga. Amafaranga y'iki? Aha ngaho banza ko ushaka iki. Ya nkubaze, muri Bisambu ni iki se? Waje hehe? Waje? Ntaho nzi, najya nkubaze. Aha rero ni i Kigali. Umva, umva se, umva, umva. Ni i Kigali, si uri ko ushaka kumbaza ngo hano ni hehe? Wambabariye ukandangira. No. Ndangira muri Bisambu ni hehe? Wambabariye, wambabariye. Impa amafaranga nkurangiye. Yaba muri mutekereje wasanga ari byo ibizashaka kunyambura nuko nari mfite. Reka mugerageze numve. Mbase wambabariye, mbabarira nabi. Amafaranga uramu wa mbere gusa man. Uwa mbere nawe. Ndakubwira 1000. We, 1000 ntacyo mfite, ntacyo mfite. Dore Kigali we. Umva se, umva nkubwire, umva nkubwire. Hasi, mbabarira. Mfite senkani. Angahe? Njyewe nywa itabi mwana, aho ugenda ugiye kuyagura itabi araye. Umbabarira. Niyo nari mfite. Basi shyira se. Nari mfite se babaye. Turi i Kigali, si wabajije aho turi? Turi i Kigali. Ndangira muri bisambu. Muri bisambu? Ako ibi bibazo Abanyarwanda duhura nabyo urambaza muri bisambu? Urabona ngiye nikoreye ibisambu? Hano ni i Kigali, hari ikindi mu mafaranga cyangwa urangiye? Babarira wenyine se. Mwohereza amafaranga ngo urangiye, kuko hano turi i Kigali. Mbese ndazifite. Nako guma bitanu. Maze mwana urazanze. Aka ko ndaburaye izi bezi bazifata. Oya, mpereza izo bezi. Nayo nari nsigaranye. Aha ni muri Kigali, saha rero birarangiye. Oya, nashakaga muri bisambu, ni muri bisambu. Niba Ushaka ushaka ko kundana. urangira ahandi, urazana urayafite. Nako ayo desa nayo muri bisambu. Aya ngaya nyine nakurangiye, hano ni muri Kigali, byarangiye. Nashakaga ko undangira muri bisambu. Sindi burangiye. Nashakaga bisambu. Ariya byarangiranye na biriya warumbajije, sindi burangiye. Aha turi ni hehe? Ayo Hanze nago amafaranga nkurangiye. Nayo nari mfite. Shyiraho irindi 100 abandi nkurangiye. Ngaho rero ngaya. Urashaka ko nkurangira yewe? Ah, nashakaga ko undangira muri bisambu. Muri bisambu ni ahangaha. Ni ahangaha muri bisambu? Ni ahangaha. Ndashaka ko undangira ahantu bita kwa Karori. Kwa Karori? Zana andi maze nkurangire kwa Karori. Karori, Uzuza sex amaze nkurangire kwa Karori. Leta nahakugeza neza. Karori atuye muri bisambu w'umukire. Wa mukire ndamuzi. Afite umukobwa yitwa Kararisi. Ndamuzi. Uramuzi? Yego. Meze bandi byuzuye sex. Photo. Meza ni sex yamaze nyaguye. Uramuzi Karori? Ndayimuzi. Afite umukobwa muremure, yambwiye ngo ni muremure ngasa inzobe. Eh, ndamuzi. Zana n'ibyuzuye. Ngo maje kuguhatura ubasa. Kwa Karori w'umukire muri bisambu afite umukobwa yitwa Kararisi. Yego. Nuca nahaca. Dore rero ugiye kugenda kuriya. Uri kumva? Umanuka hariya, wongera utere, utambike hirya, uterere, uri kumva? No, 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 no. None se mana, wowe wambwiye ko ugiye kuhangeza, ibi ni ibiki? Nyuma kurangira, nyuma kurangira. Kuko ibyo bapfu biribwa n'abapfumu. Senza mu munota umwe. Ubu nari nabwiriwe, reka ngere gutya mpuye n'abandi nayo nkayabakora. Ariko ubu komisiyoneri. Sorry yo, sorry yo. Iwe noneho birandangiranye we, ko nasenyese nari nsigaranye, noneho nazazijyanye, noneho ndabigenza ute? Nta naho menye. Arambwiye ngo ni ugutambika hariya hirya, kandi hose ndabona hari amazu. Arambwiye ngo ni ukumanuka ndatambika ngo ndahita amagira, kandi hose ndabona hari amazu. Noneho bindangiriyeho. Umva mana, umva, umva mana, umva.